Barushywa no kuvuka, naho njyewe ruha buri munsi kugeza gupfa. Ndahendahenda amahirwe yanjye, ariko akanga kunsekera. Mukanda, Mukandanga we, sinakubwiye ko utazongera kuririmba ibyo bintu? Niba nanjye nzagusigira nigendere maze. Erega mwana wa mama, sinjye iteka iyo ngize agahinda niko bimerera, iyo ndirimbo niza mu mutwe. Mwana wese uririmbye bikumarira iki? Ntacyo bimarira, ariko gusa ndayikunda, hamwe na ka kandi ngo ako gahozo, oya wimbeshya nyina wundi, ngaheruka mama akiriho. Ariko abatsinzi ntibubura ibiragwa neza koko. Njyewe niyo nyumvise numva radiyo nayimena. Wihora se iki niyo yishe nyoko uwirenge se? Narekeho, narekera, sinasekuraga mwinshi ngo tubure kurarira amazi. Ariko Mukanda, wowe mukuru, ubundi mama yagiye hehe? Hariho cyangwa yarapfuye? Umva, yarapfuye nyine. None se iyo adapfa ntituba tumufite nk'abandi? Kuki yapfuye akadusiga? Ubwo koko yaradukundaga? Kuki niba atadusize kwa nyogokuru, cyangwa akabwira data akagumana natwe? Umva, ubwo se noneho yari abizi, cyangwa yajyaga kudusiga kwa nyogokuru kandi ntawe dufite? Nyogokuru se yarapfuye? Ndabizi se niba yarapfuye? Menya ntawe twagiraga. Data se we azaza ryari? Sha nawe nzarega cya nyirampyisi maze agikubite. Ariko nawe uri agacucu koko. Data we se azagaruka ko yapfuye kera? Bamushyize mu kirago maze baragenda bamushyira mu mwobo baramutaba. Nanjye nibwiraga ko azagaruka, none ngira ngo baramubujije. Aho ukuntu yakundaga inzoga we, umenya yarasanze habayo nyinshi maze akigumirayo. Sha ariko agarutse nanjye namubaza neza amakuru ya mama n'uko yitwaga. Yehe, ntabwo se uzi uko yitwa? Yitwa nyoko. Ni uko ko nyirampyisi ajya atubwira ngo se wasange nyoko, ubwo rero niko yitwa. Nyiriwe yemwe. Ayowe, yego. Aho ngize ngo ni nyirampyisi uje we. Izi ngize ngo aje agasanga niwe uje agasanga twicaye. Data we. Yari kubagira ate? Aha yari kutwica nyine. Agasanga twicaye ntacyo dukora. Yahita aduta mu ziko. Ubwo siko mwasukiye mu kuba mwarangije, ikindi yaba abahora ni iki? Ni wowe ubizi. Twarangiza wenda tugasubiramo, ariko ntitwicare. Aha nubwo mwagerageje, abana ngamwe muzi gusekura mukagwiza ifu ingana ityo. Fata kiriya kiba ahubwo uyanjurire mutaza kuyimena. Yagiye he nyirampyisi? Ntabwo tubizi, yagiye mu gitondo. Yagiye mu gitondo? Akageza igihe ataraza? Aza ryari se ko aza mu gicuku? Ubu se mwariye? Aza atubwira ngo tuze guhekenya ku myumbati. Dore ishanuri. Myumbati. Ubwo niyo mwariye kugeza ubu nta kindi murarya? Nahise ko yatubwira ngo nta bindi biryo bihari. Mwana ni nyina koko. Twajyaga kugira dute? Irate birahari nuko yasize abifungiranye. Abifungiranye? Ntabwo ari. Ubu se ko mbona imvura iguye, ariya masaka murashobora kuyanura? Nimugere vuba ahubwo turigeze hasi. Ubu se ariko si ubundi koko uwo muyanira he ko? Ubundi se umuntu atangiye gutoha. Ibaye nyinshi mwoka byarama. Yewe, neza kuyarunda hamwe, neza kurunda hamwe. Kiratwikira yose. Soba yakingiye iki? Yewe. Twiyugamire dore urwaye inteko. Ni umutwe. Asiki, sijya kunyagirirwa ndayikoreye. Nanjye ndarekera ahasigaye ntashaka ntagire. Ariko se ko bibaye ingenzi mukagira imana mwe murugama he? Iyi mvura irabahitiraho mubeho. Yaratubwiye ngo nijya ngo tujye tujya kugama hariya mu kigegara, ariko naho harava ni nko hanze. Ngaho rero nimugende mwugame. Reba imvura ibaye nyinshi. Muje kugama. Reka nanjye nitwikire kano gakoma nyigendemo. Ndayugama iwanje. Muramuke. Muramuke, natwe tugiye kurira ikigega. Mugende mwugame. Ariko mana, ibyo mbonye, mana y'imbabazi koko, mana y'urukundo, mana y'ijuru, mana ugirire imbabazi bariya bana kuko batiye agahinda. Abana ngo bari uzi ko batagira kirera, utuma bavukira ikimana ngo bahekenye imyumbati yumye, kandi si yarabasize mu rugo rukomeye rurimo imyaka, urugo rurimo ibintu koko, ubugame mu kigega, kandi si yarabasize mu nzu ndetse nziza kandi nini. Yewe, umwana ni nyina koko. Ariko se ngo uhuye nabo bigendera, wamenya ko bashavuye kuriya? Wagira ngo ni abana bafite se na nyina. Yemwe, ndi mu nzira zo gushaka undi mugore. Reka reka reka, uwo nari mfite nashaka azanyubikeho urusyo. Oya da, singiye kuzatuma abana banjye nabo bishyuza icyatumye bavuka. Oya bose, ndagusabye Mana uzagirire imbabazi bariya bana, nibura amaherezo yabo azabe meza. Yewe, mukaswa ntaba ari nyoko koko, bibiteye agahinda koko. Mwana we. Mbega ubwo mbonye bagenzi banjye, ibi ni ibiki koko? Ibi ni ibiki? Aya masaka yanjye yagombye gutwarwa n'umuvu, izi ntumbi zagiye koko? Ya, mbega ishyano! Sha bakora n'abasange yabahitanye bagakubitwa n'inkuba, naho ubundi ndabakurikiza se. Ubundi yajyaga kunsigiriza intumbi ze abona ko nzamurerera mu kiki? Ye, urabona amasaka yanjye koko. Nyirashyano se we yabataye atabarura, ariko wambwira aho kabaye niba kakiriho ubu karihunze, nawe njyewe ndatuma karihunze karabwaguye, ngenda ategeka. Yewe, karabyaye ntikagasekwe. Mukanda, mukandanga. Mukandanga we. Mukantumbi yo ugapfa we, mukantumbi. Niki Kayira? Humura Kayira, kayira mu kigega, reka nze nyakubahwa, nze mbere. Yaje se? Yaje? Ngaho rero ugira rwose, hariya ujya kwihisha mu kigega, wihisha mu bimuga, hagati y'ibimuga hariya, kandi gaceceke ntikahumeke hariya. Cyane, ni igitangaza rwose. Ziriya ngegera aho nazihanganiye, umunsi urageze. Reka ze mbereke wa muriro we, umuriro utaka vuba, shaka kumfura umwuka gusa. Imana wahamagara kibanza gikongoke rwose, gikongoke aho bari bangejeje bakanywa usange se ugende none ntakurere undi nyina se abone undi ahazagira bari kuzasanga nyine bakambukira. Nyamuneka bande b'umwami nyagasani, Mungu wanjye, nimuntabare! Ibiki ni ibiki? Nimuntabare, nimuntabare! Hano hantu mu kigega, nyagasani we! Muratabara, muratabara ngo kabyaramo, muratabara abana bahiya mu kigega, yaba kwazira abanyarwanda, yaba kwazira abana, muratabare, muratabara abana bahiya, abana bahiya mu kigega. Mwapfiriye mwuka byara. Mbega Muratabara. ariko nawe Tahiye we, tahiye we, mwapfiriye mwuka byara. Twahiriyemo. Oh, oh, oh. Muratabare, muratabare, muratabare. Eh! Yego kwa Kanyana, yego kwa Kanyana, muratabare. Ndakurikiza. Muratabare, muratabare. Yenda ushaka werore ntagitabaza, dore Yego byarangiye. kwa Muzindutsi, yego kwa Muzindutsi, muratabare mwuka byara. Na n'ikigega cya Kongo ubwacyo. Tahiye mwuka byara. Ni ukubyihorera, ni ukubyihorera. Byari byose ni umuntu ugitwitse. Ni umuntu rwose, Yaba ni umugome umutindi. arakagira kwitwa n'ingwe. Aragahira amara akagenda Umutindi wenyine. wagihereye ku muryango. Uyu mutindi ntushaka. Niba abana barimo kwitura mu wenda nansi. Oya, have, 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 wa musaza w'umukuru wa munsi w'amwe ngo bazane. Bagenzi banjye, bagenzi banjye. Barapfuye, barapfuye, Kayiranga na Mukiwe koko. Baragiye rwose, ariko uyu ntushaka. Nibagenda. Uyu ni igihe ashaka, harimo imyaka yanjye, harimo Bari abana. batabarutse. Ugeze ngo iki? Bari batabarutse Ngo rwose. bari batabarutse. Ngo bapfuye nabi gusa. Ngo bari mugirane uvuze ngo bari Bari batabarutse. batabarutse rwose, ndabivuze. Ngo bari batabarutse, batabaruka se bari babuze iki, mugirane? Gutanga umutegetsi birababaje. Muri uru rugo koko. Ubu mba Bari nahita babuze umuntu. iki? Bari abana mu rugo, nanjye nkabera umubyeyi. Iyo Ntabwo twagiraga impundu. bari batabarutse, mugirane. Nanjye nanjye iki, nanjye. Batabaruka se bari babuze iki? Ubavukije ubuto bwabo, nawe ntibuza guhira. Njyewe? Rwose. Mugirane. Twese ikigega wowe. Ni njyewe Mugiraneza ndaye sanga cyakungutse, mugirane. Wabahaga imyumbati. Bisanzwe mbanga. Basize muri bikeya. Nanga abana banjye. Urabanga, ndabizi. Yo, mugirane, uragatsindwa nyirane. Wari usanzwe ubanga. Untera urubwa, ushaka kuntera urubwa, mugirane, wishaka kumbeshya rwose. Abantu. Abana nabakunda, none se ubu nishimiye gusigara mu nzu ya jyenyine? Bamvomeraga. N'ubugome bwawe. Bakatashya. Amvara. Mugirane, niba wiyahuye rwose, wimbeshya. Biyahuzwe n'iki se niba wari wafashe neza? Wita wimbeshya. Abana b'inzu urumva bakwiyahuzwa n'iki? Ha? Niba Biyahuzwa n'iki abana niba b'inzu? wiyahuye, mugirane, kandi ubwo utangiye kwita mu manyama, uzasanga ari wowe wiciye ikigega. Hoshi. Ni wowe ugitwitse. Ese ubundi wari uvuye he? Wajyaga he? Banarevoye he? We wazaga he? Impamvu wananirwa gucura ihene zawe zikandarira mu murima. Ndakwiyamye wa mugabo, ndakwisabye. Izo hene zigomba gukurarira mu murima se izo ngegera zitari mu rugo? Sinari nazisize mu rugo aho ngaho? Baragwira mwuka byara. Ziriya ntumbi se zari zinaniwe gucyura amatungo? Umva mbese. Uzi kurarira mu murima, ahubwo ntwikiye ikigega, kandi ntwikiye ikigega. Bakazishyira he ko wari wafunze? Bakazishyira hariya mu rugo. Kandi nyirabyo. Wandakaje. Kandi wa mugabo we, utangiye kuntwikira ikigega, ahubwo utangiye untwikiye ikigega, unyikiye abana. None se kandi wajya gukubitwa n'inkuba, urinda gukubitwa mu rugo rwanjye, nyagukubitwa n'inkuba, ugakubitwa n'inkuba umaze kubikira abana. Kandi wa mugome we, murana neza, nkwishyura abana. Watabagwa nawe bose ukigana bagutabara. Nagiye kuri komine. Mwaho genda kurazana bajya gutwara, ndabivuga, nta kabuza. Wowe ugomba umaze kunyakira abantu ukabuza kumva. Nyagasani, ubwo nabonye we narajengeruka. Ariko wasiwe, wasiwe, ubugome bukwejeho riri wabukubibye, hajya ngo ni shetani. Twizere ko Imana izamushinga uharya pe, babana babaye umuyonga. Umwana ni nyina koko. Yo, ubu roho zawe zamaze kugera mu maboko ya Rurema. Nizeye ko yarangize kubisoza iruhande. Yewe, niba ari impongano barazitanze bihagije. Nyamara se abana nka bariya icaha cyabo ni ikihe? Yewe Nyagasani, rwose wakira umubabaro wa bariya bana bawe. Mana uzabibagize uriya mubabaro, uriya mubabaro uzabibagize rwose, uriya mubabaro wagiriye muri iyi si. Uzahorere kandi roho zawe zitagira inenge. Bariya ni bande? Kandi bari bambere ku miryango. Ehe. Yemwe abandi muravuye mukajayo. Ega witinya ni twebwe. Mubyeyi rwose tubabarire ntituzongera rwose ntabwo turi abajura ntushaka kubaza. Ariko wowe wabaye uti iki? Arabaza se arabaza nde? Ega ni twebwe. Ni twebwe n'umutubabarire. Yampaye inka muri zone turi ku rugogwe. Twebwe. Mukanda ni mwebwe? Cyangwa ndarota. Ni twebwe. Ni mwebwe koko? Twebwe bagira ubwoba. Muri bazima se mwese? Twese turi bazima ntakomeretse na gato. Mwashoboye gute gutoroka ya nkongi y'umuriro? Imana ikora ibyayo twabonotse. Ushimwe Nyagasani wowe wagize uti inyoni n'ibisiga bibaho kandi ndi muziki bibeshaho. Ndagushimira ko warokoye abana bawe mu maboko y'uriya muruzi. Uri isoko y'ibyishimo. Urakomeza ubaragira. Ubu ni wowe nyina, ni wowe se. Mana. Erega wibabara cyane. None se ubundi ntirusiba aho ruzarengera. Tururenze uyu munsi ariko wenda ejo ntituzarusimbuka. Yewe birateye wenda muzapfesha. Nako ndatse mu kibaki. Yabarinze none izakomye ibaragire. Yewe. Nimuze mu nzu bana banze. Ndabona niba we yari yamiriye nabi. Tujye mu nzu Kayira. Muze mu nzu. Tugende mu nzu. Muze. Mwicare. Murakoze. Yemwe. Murakoze wa mubyeyi we. Erega twageze hano. Twageze hano kare. Ariko twanga gukomanga ngo tutagukangura ukadutonganya. Yo, mwageze ngo ndaryamye. Nabi basanze se bana banze bataye mu nyenga y'umuriro. Ntabwo nabishobora. Mama asa amazi yo kunywa. Nimuhumure. Nimuhumure ndatso muzamburana. Nimwe mwicayeho mukomeze mwicare kuri uwo musambi. Cy'amashakira cyabaramira. Ubu nzara ntiyabishe. Twaramenyereye inzara yo. Yewe, dore umugore wanjye yagiye iwabo n'abana. Ariko yari yasize andekeye ibyo kurya. Ngaho nimwakire. Nimwakire mufungure. Mwe kurara mwifumbase. Ngaho turye Kayira. Enda sha, enda ngwino ubanze unyunyuze muri ibi bivuzo. Murakoze. We kwireze mu mahanya y'amazi. Nyunyuza muri ibi bivuzo. Yemwe. Inzara twarayimenyereye. Twara Imana irakarama. Izahora isingizwe, Imana izahora ishimwe. Tujye twiririmba iteka ryose ukabyara. Murakoze rwose mubyeyi. Ni ngombwa ko Imana izabaha umugisha. Naho sinzara ko ni ikintu twimenyereye da. Mwana wanjye twamenyereye amazi. Twirenza amazi inzuho tukazimara tukaryama bugacya. Tukiririrwa ndi nuko. Mukiririrwa amazi mukararira amazi. Ariko se biradutunga. Reka mbabaza. Ko naherutse mugiye kugama mu kigega. Koko uko mwabibonye kiriya kigega cyahiye gite mwavuyemo mute? Je narinzi ko mwahiye, nzi ko mwahiriyemo byarangiye. Mukadagunda gutotera ndubanze nifite n'ibitotsi. Umva burya wasize tugiye kugama mu kigega. Hanyuma rero ibyo ndabizi nasize mwagezemo. Nuko ubwo twagezemo nyine turugama tugeze aho turasinzira. Yo. Uko imvura yahise ntitubizi. Nuko ngiye kumva numva Kayiranga arankanguye ngo ninkanguke noneho biturangiriyeho. Numva mama arimo kwitonganya yivovota ngo amasaka ye yatwawe n'umuvu. Ngo mama arakamama twamahiri. Njye ndashaka kumenya gusa uko mwakica uriya muriro mukaba mukiri bazima gusa, nta kindi. Ubwo nyine namaze gukanguka, numva nyirampyisi aravuga ngo agiye kudutwikira mu kigega. Igihe agiye mu nzu kurahura umuriro rero, nterura ka kayiranganganaga hasi buhoro, nuko nanjye ndamanuka. Ntabwo yigeze amenya ko twamanutse. Nuko araza aragitwika, aragishumika. Yawe. Ariko si koko ubwo nimwe yashakaga gutwika? Mvara ni Yewe. twebwe nyine. Nje simbyumva rwose. Mwari mwise hehe se ko tutababonye? Ubu nyine nari nzi ko byarangiye neza neza. Twari twihishe mu nkeke iruhande rw'ibimuga. Hari ibimuga biharunze. Ibyo mwavugaga byose kandi twabyumvaga. Ariko kubera ubwoba tukicecekera nyine. Yawe. Yewe, buriya koko nyirampyisi ko ntacyo twamutwaye, akaba atari twebwe twamugize ingumba rutavumera rwose, nyagasani, ko ntacyo twamucumuyeho, buriya koko araduhora iki? Yewe, wicecekere mwana wanjye, wicecekere. Ishyano. Erega umugome yicira ko hari icyo umutwaye. Ese aduhora iki? Yicira gusa ko abitekereje cyangwa yuko akwanze. None se mwebwe yuko nyirampyisi abanga, arabanga nicyo abahora, nta Ariko se kindi. atwangira ko twavutse, ntiyagombaga kubiduhora kuko tutibyaye. Bana banje, nimwicecekere. Kuri ibyo yikoza byose aribesha. Imana iriho irabareba kandi izabafasha, muhumure. Dore ijisho rimureba, we atarireba, ibyo rizamucira urubanza, biriya bizamugaruka yigira. Muhumure rwose. Ubwo ntabwo wegera hirya mbere niryamye aho ni ku musambi. Oya sigaho, oya sigaho, wiryamaho. Nimuhaguruke mbere kuba muja kuryama. Erega ni mu gihe ijoro rirajigije, nta mwana wo kugeza iki gihe rwose akiri maso. Yewe, cyakora uri umuntu mwiza. Kuryama kahera. Umuntu mwiza si iki mwana wanje? Tuyohorera wa mwana we, nitwe tubizi. Njyewe ninkura nzakubakira inzu nziza. Afata akayiranga, ariko kayiranga mu byaba arimara. Ubwo se ujya wicara ugatekereza ko tuzakura? Nimuhumure rega, muzakura, muzakura, muzakura. Imana yabarinze uriya muriro n'ubundi izabakuza. Nawe kayiranga uvuga ko azanyubakira, yaba mwakoraga namwe mukirwanaho gusa, icyo gihe nanze naba nezerewe cyane. Ubu rero ndagiye, mube muryamye, ndaje. Muhumure, ntimugire ubwoba. Ugiye se kandi muri iki gicuku? Ayiwe, nugiye guhamagara nyirampyisi ngo umubwire ko turi hano tutwica. Ayiwe, tubure rwose, abwiye ko twigendere. Yo kayiranga we, ubwo kuratekereza ko nabakorera ntyo? Ibyo sinabirota no mu nzozi pe. Ariko biranambabaza, singubesha. Mu by'ukuri ntabwo ndi umugambanyi, sinabigira, ntabwo naba nga nyirampyisi. Imana Reka mureke. nazayikira. Kayiranga niko yambereye. Ariko se ubundi mujyanwe n'amahoro iki gihe? Ubundi narinze ngo no gufata agakote ngo nifubike. Tuvuye kujana nyirampyisi kuri komini. Kuri Hanyuma komine? abandi barakomeza baja iwanyu. Ngo kuri komine? Ubwo se bamufunze? Tusize bamaze kumushyira mu gashoda. Ye? Bamaze kumushyira mu gashoda ya komini, ariko ejo bazamujyana i Cyangugu nyine. Nyirampyisi? Bamufungira ahakomeye, bamubabaze nawe yumve. Nyirampyisi bamufunga? Pe. Yewe, urambeshya. Urambeshya. Ntabwo ngubesha, Kumenya mwana ntawe wanjye. wafunga nyirampyisi ngo amushobore. Ah, yewe, bamufunze rero, singubesha. Ye? Arafunze tu. Bavuga ko bazamufungura ryari? Yaba bamuhezagamo cyangwa bakamukatira urwo gupfa, uwo murozi mubi. Yewe, nimuryame, ibyo tuzabimenya nyuma. Wongeye kubwira abagabo twari tugiye kurarana ku kiriyo bitahire. Ntabwo nashobora kurarana iyo ngoro nziza ngo ndamuke. Uze uragenda wenyine muri iri joro? Wese tukaguherekeza. Oya, nimuhumure, nta kibazo. Ahubwo nimwe muryamwe, nimwe muryamye bana banje, ndijana. Dore ukwezi kurabanduye, arabona. Nta kibazo. Musinzire rero, ntabwo ntinda. Ndaje, mube muryamye. Kayiranga we, Kayira, kanguka sha, reka tubyine, byuka tubyine. Dukize umwisha w'akanyago. Ubusa na natwe ashobora kuba mwiza twenyine, byose ni kimwe n'aheza y'indu. Ceceka yewe, mfati. Ubundi se koko yaratumariye iki? Aragapfa. Yewe se bwakeye. Kayiranga. Bwakeye we, kanguka. Kanguka nkubwire. Yewe. Wakangutse se? Urakora mbyukiriza icyo waretse nkisinzira. Kanguka yo nkubwire. Urumva? Kanguka. Umva, ndagira ngo ngire inama ku bintu yewe natekereje. Ngaho se mbwira. Ese bazimwe abagabo bagiye? Erega bwakeye. Uretse ko basanzwe bazinduka cyane. Na Mukandori se bajyanye? Yego, bagiye kare yewe. Anga kusinzira nk'umupfu. Ariko si ibyo bintu wenda kumbwira ni biki? Ngaho mbwira numve. Erega ntabwo ari bibi. Ndagira ngo tujye inama tukibona akanya. Uzi neza ko Nyirampyisi agiye gufungurwa. Ndetse bishobotse. Afungurwa se? Ubu imyaka 5 irashize? Irashize nyine. Ahubwo ashobora kuza muri uku kwezi cyangwa ugutaha. Byamaye nka sinamenye. Uzi ko ishize koko? Yashize da. Yewe imyaka y'ubu. Nawe uzamukira wakanya. Yabasaba baramukati nibura nka 50. 50 yonyine. Yabanjye ahubwo mba naramukatiye urwo gupfa. Mbese nk'ubu twumvise ngo yapfuye, ngo yarapfuye. Ceceka yewe, umugome se hari aho ajya. Ahubwo abeza bararenga bagashira. Uri ukajya kubona ukabona nka Mugiraneza arapfuye. Aho cya Nyirampyisi kigaramya. Reka Mugiraneza ntiyapfa. Mbese nka buriya tutamugira ntituba twarapfuye nabi mu. Ceceka yewe, Imana izamuhe umugisha gusa. We na Kanyandekwe zabafashe nta kindi. Kanyandekwe wemeye kuduha zirimo abagabo na Mukandori ngo bajye baza kuturaza mu nzu. Yewe si ibyo gusa. Narakoze rwose. Uriya muntu yadukoreye byinshi ariko nta wageza ahamugira neza. Umuntu wemeye kudutunga akatwitangira kugeza kuri uyu munsi koko. Ntacyo cyakora ubu ngubu tumaze gukura. Ntitukigwa mu ziko. Twarakuze. Iwanyu na cya gihe twariye ibishwi twembi. Ubu ngewe maze kugira imyaka 17. Wawujuje 15. Iyo rero ni myinshi ku mfubyi sha. Cyakora ibyo kutwicisha imihini byazaza yarabyibagiwe. Urumva? Kuko yibeshye gato nyine namutera icyuma cyanjye gihe ngahita mpafata nkagenda. Ikimbabaje gusa nuko azatoroka tutabizi. Ibyo biramureba. Icyo nzi gusa nuko arebye nabi namutanga. Ngo iki? Ukamurogesha iki se? Wamukora? Yewe ndiko. Umva se nyine ibyo nendaga kukubwira. Ngaho se mbwira nyine numve. Ndagira ngo ziriya nka zacu ziri kwa Mugiraneza tuzazigurishe. Hanyuma ziriya hene zose tuzihere Mugiraneza nyine tumushimire ibyiza yatugiriye. Umva atari byo? Yewe byari byo. Ariko se Nyirashyano naza tuzamubwira ko uzagiye koko. Aramaze. Yaba se yarazijyanaga akazifunganwa niba yarazikunze. Banza wumva ahubwo uze kumbwira hanyuma. Ngaho komeza numve. Ubwo nyine tuzazigurisha ataraza. Nitumara kuzigurisha tuhafate nyine twigire ikibungo. Ikibungo se tuzajyayo ntituhazi, ntawe dusanga. Urumva twageraho dute tutazi n'inzira ijyaho koko? Ibyo ntacyo yewe. Ariko se wa mugani nitugerayo bwo? Tugezeyo ubwo ntacyo byaba bitwaye, se kindi yazaba ibyara ikindi. Ariko rero ureke tuze kubanza kubibwira Mugiraneza twumve uko abitekereza. Urabona se twabimuhisha koko? Nanjye nibyo nendaga kukubwira. Ariko rero niyemera ubwo nyine umugambi n'uwo nta kindi. Mwaramutse. Waninde. Mwaramutse. Waninde. Waninde. Abana baracyasinziriye. Ni Mugiraneza. Ninde? Ni Mugiraneza. Numva kariwe. Mwaramutseho. Mwaramutse. Ndaje ngo ukingurire. Mwaramutseho. Baramutseho mbese. Ngako agatebe nimwicare. Mwazindutse namwe? Nyamara ntabwo nazindutse, ahubwo nimwe mwaryamiriye. Yewe, ntabwo twaryamye, ntabwo ari ukuryamira. Ahubwo hari ibyo twaganiraga, ndetse twari tugiye kuza no kukugisha inama nawe. Ko numva dusa naho twahuje bimwe, twatekereje bimwe. Baramutse sha. Mwaramutse ko. Aho si ubwo nawe wari ukiryamye, tuzi ko umaze kuba umugabo sha. Ariko kugira ngo tuba twaryamye, tuba twiganirira tugasinzira uko bugiye buke. Umva rero ko muba mwahuye n'urungano se kandi. Yewe, mbese muravuga iki ko mwadukuye mu bwigunge? Rwose sinabona ukuntu mbashimira. Aha sinshaka ko munshimira, ahubwo ubona rinzanywe no kubibutsa ko imyaka 5 yarangiye. Rero burya nijoro ubwo mwarimu uvuye iwanje, Karamuka yaje kumbwira ko yasize bamaze gufungura Nyirampyisi. Ye, yafunguwe? Ugasize amaze kumufungura? Neza. Karamuka Sibyo se nakubwiraga, ubu ngubu Kayira. ni uwahehe? Niko? Ubwo ntabwo yaba yakubeshye koko? Ntabwo yambeshe da, nibyo. We yari yagiye kureba umuhungu we, nawe bari barafungiye kubera kubise wa mukecuru wa hariya haruguru, wa wundi witwa Nyiramakuba. Ubwo rero urumva ko yari abizi uko yagiyeyo. Yego mana, yakubwiye se ko wamubonye mbona nkubone? Ngo yaramubonye rwose, baravuganye. Ntibishoboka. Ndetse ngo bari bagiye no kuzana, nuko ngo babonye imodoka irimo imyanya ibiri gusa. Nuko barayurira baraza, barasigara. Yo. Ehe, ngaho rero. Ha. Wowe nyakugorwa, ngaho tunawe batubwira ko tubigenza, Tubwira icyo tugomba gukora. Ariko wowe wagiye Rwose wikomeza. njye oya, sigaho uti ungewe umutima urankutse. Urakuka umutima senga. Ugiye Urugenzo. gusubira ku kacu, yewe ceceka. We murenganya shaho, ni mu gihe baca umugani ngo yagukanze ntibe inturo. Urebye ibyo yabakoreye mukiri bato, ntabwo yabura kukuka umutima. Yewe yewe. Erega wowe ntabwo ubizi, wari mutoya, ntabwo ukibyibuka neza. Aha nakwibagirwa ibindi byose, ariko se ubwo urumva nakwibagirwa ubu bugome bwa Nyirampyisi koko? Nyamara natwe wagira ngo iyo nkuru twari twayimenye. Iyi nubwo wavugaga Twabitekerejeho. Nubwo nyine bavuga ngo twari twaryamiriye, twakangutse kare nuko twakomeze kwibaza icyo kibazo. Ariko nyine byadushobeye, ntitwabonye icyo tugeraho. None se umuti mwabonye ni uwuhe? Nta muti mwabonye? Yewe. Yewe. Ni nka ntawe. Ngaho Mukandanga nakubwire wiyumvire nawe, ngaho mubwire Mukandanga. Yewe, ndamubwira se ndamubwira iki ko ari amateshwa? Twe nyine twatekerezaga kuzatoroka. Tukigira ikibuno. Tukigira ikibungo. Ariko se ko tutahazi, twamenya tujya hehe? Yewe, koko Nyirampyisi azaze yongera dusange hano atwicire kurwara nk'inda. Muhumure. Mwana yanjye we. Ese Nimuhumure, nimuhumure, ntacyo muzaba. Ubu sinabemerera icyo gitekerezo ataraza ngo turebe amatwara azanye. Hari nubwo yazaza yarahindutse. Aha. Ngo ngo yarahindutse. Yarahindutse? Yego, wagira ngo ntumuzi. Gira uti yica igiti yica ibuye, uriya uko wamubonye ashobora kuba mwiza. Aha ega ni mwe muretse tuzarebe, ni mwe muretse tuzarebe gusa, nimuhumure. Ubu nanjye ngiye kubitekerezaho, nzabasubiza bidatinze, sibyo? Cyakora njyewe nimbona aje, nkabona aje ari wa wundi, njyewe ndahita muhunga nigendere, singiye gupfa. Nkunze umugabo wo guhunga umugore sha. Singiye gupfa imburagihe pe, njyewe nzigendere. Yihorere wa mwana w'umuhungu. Yewe. Iyaba nari inzobereye mu byo kwandika, ahubwo nari kuzandika igitabo cy'ubuzima bwacu. Erega hari ubwo nyuma mwazamererwa neza, mwigira ubwoba. Yewe, siga, simbihamya. No. Wose kandi n'inzu tuturaho urugi. Ukunze kugira ikinyabupfura ra. Ni njyewe, ni njye naje. Ko muguye mu kantu? Ubwo se murarebana iki? Ese muraho Nyirambyizi? Ntaho nyine. Kwase yampaye inka ntaturamukanye nyabo uduhunga. Mwagize ngo se narapfuye? Waduhobeye se ko tudaherukana da? Yego ye. Dore ishanore. Ngaho nimwe yaho noneho rero naje. Twiyahuzwa nuko ugarutse, ahubwo tugomba kwishima tukakuzimanira. Ahubwo akira agatebe. Agatebe yanjye aho gisize ndahazi. Bami, ntebe si umugabo wanjye wowe mugiye muri uru rugo. Ehe. Dore mbese uko ibintu bisigaye bimeze. Wakwishatse ukatubwira nyirambyi. Ngo hari- Uratumerera amasafuriya. Wowe mukobwa. Urayahora iki? Ibi ni ibintu. Wagira ngo niwe yamufungishije. Ahe. Arahora iki? Ego. Nyamunani muceceke mudakoze agati mu ntozi. Nimureke yamene ni ibintu nibishakwa. Ariko se buriya kuko arashonje muri iki gitondo? Wagasaza we kandi ndakwisabye. Iragwira. Igira umusaza. Ndakwisabye. Umunyururu. Ubu naje nje. Urumva? Naje kandi naje nje. Washaka nyitondera. Urumva? Uburingiti bwanjye n'isahani yanjye aho busize ndahazi di. Nushaka Uje usubire. usaza ariko. Maze rero mwabyana mwe namwe. Ibyana. Murebe iyo mujya. Ni ibyawe se. Tuza kureba imbwa n'umugabo. Itonde se utagira utuka. Mwihorere kayi. Niko twebwe uzi udusanganye iki di? Eh? Ngaho. Yewe. Ahubwo witonda ari wowe, urumva? Mwihorere yewe. Ushaka witonda ari wowe. Nibwire ko burya ari buno. Agasaza rero ubwo kararwigaruriye. Umenye nk'uko twamenye ururo n'icyatsi natwe di. Urumva? Eh, mwageze kuki? Twarakimenye. Mwageze kuki? Ah, Mwihorere. Ntabwo tukiri abana. cisha make. Wintunga urutoki. Nutareba neza Urarunga uraruvamo. n'agatoki. Nimumureke ashare wenyine narwara ceceka. Urasarizwa iyo toko kameze. Ntabwo tukiri uno musaza. Wowe uza mu rugo. Njyewe sinya. Ave se nyine mwe. Kurekera umusaza. Ah, Nushaka usubire iyo uvuye wowe. Ntushaka usubirayo wa mugani. Murebye naho ahubwo nimwe mwahageze. Wakwitonze tukabanara. Jyayo. Kandi umenye ko atari habi. Burya si buno. Ariko ubwo uzenye ugeze nyuma twara kinyirabyi. Niba ari imigambi mwangiriye. Nanjye ndumwe sindi umwana di. Mwitonde. Uzakora siki? Yewe, wakwitonze ari wowe ra. Yemwe. Haguruka tukwiherekereza mubyeyi. Nagende se nyine nahafate. Aha. Ihute. Genda genda nyine. Reka nigendere. Reka tukugeze. Mujya ahubwo mwanajyana mubishatse. Aha ni iwacu turaje. Ariko nyabusa wisubire wibwire. Ahubwo nimutisubira mwebwe turabonana. Yewe, turareba nyine. Ariko ubu barakuze. Ya. Imigambi yanjye ndumva isa n'izimiye. Ubu nibwiraga ko nzasanga barazingamye. None ahubwo dore nsanze ari intumbi zamuganya. Yewe, ntacyo ariko turi kumwe. Nta kabuza ngomba gukoresha bwa buryo buhanitse nungukiye muri gereza. Hasigaye imbwa zigakunkumuka, hasigara nta nkomyi. Ndetse n'ibirima nzahawe na Mukandekezi mushye ko ari inzaratsi. Maze mugira neza uriya biratana abanza baceho bamureba. Mbega mbega, ni ishyano. Mana koko, mana rwose nga bariya abana babaye abandi. Ubu nari mfite umugambi wo kubazana bakaba iwanjye, bakambera abana nkababera umubyeyi. None umugore ibyo ndibikaba kandi niyo yabyemera nta handi. None se kubona asigaye ari inshuti cyane ya Nyirampyisi, kubona ari inshuti ye byasaze ubundi nta ni hahandi byazatuma asubira kumushuka maze agatuma bangwa mu maso. Ariko ubundi wamwirukana. Oya, ariko ejo naza abana banzi batazapfa ruriya bikambabaza. Bigenze ndetse Nyagasani. Bariya abana bose bandeye isavu ndarababyaza. Wewe yaba umuntu yamenyaga ko abyaye ariko ko atazarera akabireka rwose maze akibera ngo agira ngo isuri ye. Mwiriwe. Mwiriweho. Umva kandi ngabo baraje si ko ari mu macuma acanye. Mwiriwe. Izi mara ndi bahamusanze yari kurutwika noneho. Mwiriwe yemwe. Banza ntabari. Mwiriwe neza. Yego. Ninde dusuhuza? Ni twebwe baruhoraho. Mwiriwe. Mukomere. Umuturambirwa. Ewe nimuze nta ngomyi. Mukomere mukomere. Rawuse mukandanga. Muraho. Komera Kayira. Komera musa. Yego. Ko muri hano se mwenyine n'abandi bagiye? Aha. Wa mwana we se ndacyagira ijambo muri uru rugo. Twe nabonye azindukana na Mukasuri yasinzi iyo bari bagiye. Ese bajyanye. Tubone ko icyo batahana kugifatisha amaboko abiri. Mbese aho agakungu kabo karasiga ubusa. Mbese. Yewe. Ntawamenya koko. Simbizi rwose. Ariko se nyagasani, nka Mukandekezi we turapfa iki? Imyaka 5 yose twamaze muri uru rugo Nyirampyisi afunzwe, ntitwamubereye abana gito, nawe kandi ni uko ntiyatubereye umubyeyi gito. Wasiwe, wasiwe, wasiwe. None dore gusa twamucumuyeho iki koko cyatuma duhinduka kuriya? Yewe, isi dutuye ni mbi koko. Umuryango warose nabi kandi burenda bucya. Ariko ubu ngubu urakibaza icyo twacumuye, nta kindi nuko twavutse. Erega mwabana mwe, dore isi dutuye ni ishyamba. Inyamaswa irituye rero yitwa umuntu. Kuri ubu ni ukwigendera kure. Yewe, natwe ibyo tumaze kubimenya. Tumaze kumenya ko inyamaswa mbi ari umuntu. Inyamaswa mbi ni umuntu, bana banje, ni umuntu. Ahubwo reka tubyibarire, ahubwo mbabare nsubize ikibazo cyanjye. Urabaza iki se kandi mwana wanjye? Ndashaka kukubaza rwose. Ntacyo naguhisha kereka icyo ntazi rwose. Umva rwose mubyeyi, uzi atabihagije. Yakubwiye ko mama aba ahagana hehe? Yarapfuye cyangwa ariho? Ko twumva abantu bavuga ngo abe Ikibungo. Icyo kibazo niteguye kugigusubiza, ariko byose siko mbizi neza. Njyewe ntapfa kumbwira n'izina rye gusa, naho haba ibyo byonyine birahagije. Nimutege amatwi mbabwire. Nyoko mwaramwigize nk'abandi bana bose, ndetse yitwa Nyuramuco. Nawe muherukira rero yariho, ari muzima, ariko niba akiriho sinabimenya, simuzi. Ibyo nabibwiwe na so kuko twari inshuti cyane. None se yakubwiye ko aba ahagana hehe? Uretse ndacyakubwira, yambwiye ko aba ahantu hitwa Ikibungo, ariko komini sinyizi. Kibungo simpazi, sindahagera. Hanyuma se yakubwiye ko yadusize bigenze biti? Mwabana mwe, mwimbaza byinshi, bumbabwiye byose mwarushaho gushavura. Baratubwire ntacyo. Gusa noneho musaza, ubu turasetse. Tubwire nta kibazo, turakuze. Ntacyo bitwaye, tubwire. Dore hasize imyaka 11 so yitabye Imana. 11. Ubwo rero wowe Mukandanga wari ufite imyaka 6, Kayiranga afite imyaka 4 gusa. Ubwo yitabye Imana mumaze n'imyaka 2 yonyine. Ahageze rero yafashe isambu, harubaka, aratura, ahashakira Mukasuriya, amucurayo n'umugore. Uwo mugore uvuye mu mazi 2, murumva, yamucuye avuye mu mazi 2, barabana. Cyakora nta mwana bigeze kubyarana. Numva ko uriya mugore aho yabaye hose muri aya mazu yombi yahakuwe no kuroga no kutabyara. No kuroga yo akanyagwa. Akanyagwa. Ubwo se data yakubwiye ko yari aturutse? Yambwiye ko yari aturutse muri Tanzania. Muri Tanzania? Ubwo se muri Tanzania niho iwabo? Itonde wa mwana wenda kubwira ngo n'amatsiko. Ubwo ngo yagiyeyo ahunze, bashaka kumufungira ko yari amaze gukubita nyoko akamugira intere. Ndetse rwose ngo baramubika bagira ngo byarangiye. Icyo gihe ngo se yari afite abagore 2. Nuko ngo mukeba wa nyoko ni Nyirankundwa rero. Aramubeshyera ngo arashaka kumwica. Nibwo rero ashaka kwica nde? Data se cyangwa mukeba we? Yashakaga kwica mukeba we. Nibwo amukubise zo kumwica. Abonye bamugejeje mu bitaro niko kubahungana, acikira Tanzania. Hageze rero ngo haramunanira, niko kugarukina. Kuki se yageze ino ntibamufate ngo bamufunge? Aha yewe, nawe yahoraga yikanga, yahoraga ategereza ngo baraza kumujana. Cyakora yihanganishwaga nuko yari yaramenye ko nyoko yakize. Ntiyigeze asubirayo ukundi rero, ubwo nibwo yahise yinanura. Uwapfa kumbwira ibyo bitaro bajyanyemo mama, nibura umuntu wenda ahageze yashakisha hafi aho ngaho wenda yazamubona. Numvise ngo ivuriro bamuvurijemo rirahitwa ni hehe mama? Kigaki ni hehe? Niba ari Gahiri, hari hera ni hehe? Ni Niba atari igahiri ni igahini. Nababwiye ko naze ndahazi iwacu nino, sinakobesha ngo nari narenga Nyungwe iriya, reka da. Isokora ubwo wenda uwagenda yabaririza akahagera. Ah, ibyo byo ntacyo, n'abakiburayi ntibaba bahazi. Gusa ikibazo ni uko twagenda tugasanga yarapfuye kandi tutazi nibura na bene wabo. None se ubu twapfa kugenda gusa nta n'uzi aho agana? Oya, ntabwo twapfa kugenda gusa twese. Ibyiza ni uko abanza akagenda, sibyo? Noneho nkamushakisha, ntazamubona nkazagaruka kukujyana wowe. Muze kandi nabwo ntashaka ubundi buzima, nabwo nkazagaruka kukujyana cyangwa kukubwira. Yewe we, oya. Rwose. Kayira, oya. Nanjye ntabwo nakwemera ko ugenda wenyine muri ayo mahanga utazi. Erega wowe kujya ungirira impungenge cyane. Nadisi. Mukanda, ubu umaze gukura, sinyira umwana 15, ntibibwire ko ari ubusa ku mfubyi, sibyo? Bana banje, nimuhumure, nimuhumure. Igihe muzaba mufite amahoro nanjye nzaba nyafite, nta kabuza. None rero Kayiranga, niba wiyemeje kugenda, Rwose ndabyiyemeje jyewe. Humura rwose, nzaguherekeza. Nzaguherekeza tugende tumushake. Nitumubona tuzagaruka kubwira Mukandanga, nitumubura nabwo tuzagaruka. Sibyo Mukanda? Ahubwo rero wenda nabyemera, ariko iyo ababyeyi bose bagiraga impuhwe nkawe, imfubyi nkatwe ntitwazongera kuba ibicibwa nk'aho twacumuye. Muhumure, namwe muzabaho. Rwose Imana izaguhembe. Ntitwakongeye kwicuza icyatumye tuvuka nk'aho twavutse inyuma y'inda. Abashavuye nkatwe bashengurwa n'ibyishimo. Mukandanga we. Nako. Mukandanga. Yewe. Humura, Imana nibishaka tuzatsinda urugamba Nyirapyisi yashoje. Ubu rwose jyewe ndumva mfite ibyiringiro ko tuzarutsinda kandi uzaba ureba. Ngo abana banzi, Nako se ko ingoro iranyishe. Iyo urarwaye koko. Uraremereye nabi. Ariko se ko mbishimye mugiye kugenda, muratekereza ko muzansanga koko? Azaba yaranyishe. Nawe wenda ukiri umwana, uzakora uko ushoboye ndazakugaburire, urumva? Ndazakugaburire ngo ubirye. Ahubwo gusa uzaze wigwanaho, ukore uko ushoboye kose. Umva, ndazaguhotora ngo agushobore. Uzaze kubwira Akanyandekwe yongera guteza Mukandori, azaza kukuraza. Oya, nimureke tujye inama ya kigabo, sibyo se? Ariko Mukanda, hitamo niba twagenda cyangwa twarurira mu kimwe. Yewe, ngaho nimugende. Ariko rero ndumva bintera ubwoba. Ariko wari uzi ko ndawutinya ngo bari munsi y'ijuru? Ntegura, byose ni kimwe, umuntu agira umunsi we. Nimurekere aho, duhaguruke twitegure. Reka twitegure iby'urwo rugendo. Amafaranga arahari. Kuvuga kwa yo yamaze kugura za nka uko ari eshatu, yambaye 39,000. Hey, iyo niba ari ibyo, nanjye ba basore bamwe dukunda kuguzanya uyu munsi n'igihe wari utahiwe, bampaye 12,000 rero. Ni menshi. Ayo turayasigira Mukandanga kugira ngo atazagira icyo akenera tutaragaruka, sibyo? Ubu rero hasigaye nk'eshatu n'ihene umunani. Zose nzizo nziragije kwa Kanyandekwe kugira ngo Mukandekezi atazabibwira Nyirampyisi akazijyana. Akazijyana. Mbona koko yazijyana. Ngaho muzagende, Imana nibishaka nzaba mbona mugaruka amahoro. Izabishaka. Erega Imana yumva abayisaba. Uzadusabire gusa. Humura mwana wanjye. Natwe tuzagusabira. Nzabasabira. Aho rero mwirigweho, umugambi ni uwo. Byihorera gusa nkubita ntungereze kurira. Ngaho mugende. Turagiye. Mugende. Ngoko niyo nkoma. Ngaho mwirirwe. Mubyiteho. Nuko nuko. Imana izagufashe. Ngaho. Mwiriwe yemwe, yemwe abahano. Ye. Mwiriwe. Mwiriweho. Yego. Niko ye. Siniwe bariya. Buriya Nyirapyisi we. Muraho neza. Yego. Amashyi. Amashongo. Amakuru ki kwa Buzira? Yewe ni meza, ariko se narabuze se cyane? Warabuze. Ntabwo nabuze. Warabuze rwose. Mbese ba Kayiranga bagihera? Ha, uracyabariza Kayiranga muri iki gihugu? Ntabwo abinose yagiye he? Banteye ntukambaze ingegera zijya. Nashaka abayere yahuye n'akazi kiyongegera. Ariko se na Mukandanga barajyanyira? Bagiye se mukabyaramo? Nyirashya nawe ntibajyanye yarasigaye. Ariko se ko yigize icyohe cy'ikirara ugira ngo namenye iyo yagiye? Abagiye kwigaragaza ko ari mwiza. Cyakora Nyirampyisi nkubwire. Nanjye nsa nawe nakwigaragaza. Burya umukobwa ni mwiza pe. Maze barabihima bamwita Mukandanga. Ariko abasore namwe ntimuzi kureba ye. Burya se si mwiza? Uriya se ni mwiza hehe? Nuko utazi ubugoma ajendiranye. Yewe arutwa na Nyirampyisi hano nubwo nshaje. Ngo nuko ushaje? Ushaje hese. Nyamara ngo gakono gakoze burya ngo niko karyoshya imboga. Erega umenya nawe unkunda. Ubwo ntabwo urabona ko nshaje. Mbese negerere da. Hato n'abanshuka nkagukubaganya. Wasanga nibagirwa ko ndi mu rw'abandi nkabona ntakubitirwa, reka nigendere. Oya yewe uretse kugenda. Ahubwo reka twigire mu nzu twiganirire. Ahubwo se numva bavuga ijambo ryiza. Abafite ariko n'icyo kunywa ndumva nashize. Urabona urugo rwabura ikibamo bariya? Niyo kitahaba kandi tukagishaka. Yinjira gusa. Yewe. Nibyo koko. Icarasi. Yego urakoze. Ariko se Nyirampyi. Mukandanga none yaza tukajya dute? Mukandanga aramaze yasanga turoga se. Reka ahubwo nkurebere icyo gucisha akanyota. Cyangwa se yambuza gukora icyo nshaka mu rugo rwanjye. Ariko se wa mugani ubu se utegeka? None se reka ubu utegeka. Ariko rero ryo urimanga. Yesu uranyumva Nyirampyi? Ndakumva ye. Ndakubwiye. Ngo ryo urimanga. Akira. Yehera. Nashize ahubwo. Nikwe. Akaga nako mwahejera. Yewe. Zitarateka nagiraga keza da. Maze nibyo nakubwiraga. Dore buriya Kayiranga. Ntukamushira amakenga. Ntugire ngo urugo si urwe. Ni urwe. Ahubwo urebye nabi burya yaguhemura. Ahubwo rwose wa mwana wabyihorere. Buriya kiriya kirara nanjye kinteye inkeke cyane. Agerageje kumwikiza ariko yarananiye pe. Umenya nyina yarabahaye n'imitsindo bo kanyagwa. Ariko Nyirampyi. Ndakumva. Tutabiciyeho. Nabuze uko aho Kayiranga yagiye. Ndakakura rwose kandi ureba ari wowe mfite. Mbaye ariko nawe uzi ukuntu ryari. Oya ni ukuri. Dore hashize ukwezi kose agiye. Nyirashyano uriya rero nawe ntabwo tuba twavuganye. Ariko niyo twavugana ntacyo yambwira. Ariko ye wakambeshya ngo urankunda ta. Ni ukukubeshya se? Ubwo se agiye ko mbizi. Kagira inkuru. Ngaho se bimpe neza bariya. Ni ukuri kw'Imana jye rwose ntacyo mbiziho. Ahubwo mbwira neza. Ubwo se utazi ko Kayiranga agiye gushaka wenyine aba? Reka da. Ndetse ahubwo mu mazi abira. Yanagiraga Imana bakamubona bakamusanga. Ubwo naba negukanye isambu n'ibyase byose bikaba bibaye ibyanjye. Ahubwo iyo nkuru mbwira iraba impamo. Ngo iraba impamo? Ngo iyo nkuru nkubwira iraba impamo? Iraba impamo rwose. Ahubwo ujye urutira impuha. Oya. Bafite umugambi wo kuzazana nyina we bakagutumura. Yego. Urakina. Uraba urabuza kandi nta ruhare ufite mu byabo kuko utakowe ukaba utaranahawe habyaye. Ntawe uravuga. Biraba ibyuya. Uzi ko ibyo bishoboka koko? Ariko urakina. Niko. Ubwo se Kayiranga aza aho nyina aba? Numvise ko yaba yarajyanye na Mugiraneza. Reka. Kandi Mukandekezi yarambwiye ko Mugiraneza yagiye Tanzania gusura bene wabo babayo. Mukandakizi wa hehe? Umugore wamugira neza. Ubwo se yaba yarambeshye? Oya, ndamwizera rwose, ni inshuti yanjye cyane y'amagara. Urumva rero ko atambeshya. Ah, simbizi da, simbizi. Cyangwa cyo niba atari umugore wakubeshye, umugabo niwe wambeshye. Niwe wabikwibwiriye se? Do, jyewe ndabizi rwose, Kayiranga yajyanye na Mugira neza. Ndetse rwose twaranahuye bagenda, nuko ntamenye ibyo ari byo, ariko twarahuye. Ya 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 ya, burya ntacyo nicaranye ye. Wicaranye se iki? Cyakora yakoze kubimenyesha. Ngo barashaka kunyirukana bakazana nyina. Mvara byihorere. Baribeshya, nanjye sindi umwana di. Ngomba gukora uko nshoboye kose nkayigurisha bikiri mu maguru mashya. Ukayigurisha bikiri mu maguru mashya? Neza rwose. Aha, icyakora jyewe inama sinayikugira. Ubu nta muntu n'umwe ushobora kugura isambu mu ibanga, mbese ntarubizi. Ikindi kandi, twese tumaze kumenya ko utasezeranye n'umugabo wawe. Yaba nibura wari ufite akana, niyo kaba kamwe, mwarabyaranye. Nyirampyisi ndahejeje ye, nzawuteka, ariko ahubwo nibinanirana nzasige nyiroze nawe yo kuzagira icyo bamarira barakanyagwa. Reka nkubwire rero, ibyo byo kwiroga byo bireke. Kubera iki? Icyo kibazo ni icyo kwigwa, ariko ntabwo ari icyo guhubukirwa. Rero ushobora kwiroga, Kayiranga akazasanga nyina yarapfuye, ugasanga nawe wihombeje, ntuzagire icyo ikumarira. Oh, kandi koko di. Ha, genda ndabona waba witonze, ukazaba ureba iyo ibintu bigana. Genda ndabona nibyo byiza. Byihoreye, ndaza kubitekereza neza, nzakubwira. Uransindira iby'iyo ibyino, nanjye mbyibereyemo. Mvanye na mpyisi, igihe ntacyo rwose naguhisha. Oya, ntukagire icyo umpisha. Namaze kumva iyo nkuru, numva ngomba kuyikugezaho gishyushye, kandi rero n'ubundi abantu nicyo babanira. Ahubwo rwose urakoze cyane. Nizere ariko ko uzamfasha no gushaka umuti w'icyo kibazo. Mva, uzabyige neza, nubona hari icyo nakumarira, uzabingezeho. Nzagerageza nanjye rwose, nzagerageza nkurwanirira ishyaka mu mwanya wo wari kuzabyara. Usabe tuzarwane dutsinde gusa, ahasigaye nzakugorora rwose bikomeye. Yahu, byihorere gusa. Mwiriwe. Bisura mukanda. Yego. Turutse heda amashyo. Shangara. Bose ubu bageze hano gihe ki? Ngeze hano none hada, turasa n'abahuriye, ariko se wabaga ino singuherutse. Wankura he se ko uba utageze hano? Nyamara ndahagera da, nubona nari ngiye kugenda, ubwo ari kuzava ngo sinahageze. Keretse iyo nagiye mu misa, kandi nabwo njya mu misa ya mbere gusa. He. Kinguka hejuru yewe, dore ko akarungu karusha isande. Yego mana. Maze icyo kazi ni ukwiyamamaza gusa, nta kindi. Aha. Ariko se buriya kuko yaravuze nabi nyirabyo? Oya nawe di, have bariya. Reka kwica akajisho nawe. Niba niyamamaje namaze, si we bireba. Ubundi se nari ntegereje kuzamamazwa nawe? Igihe cy'itora nikigera ntuzantore. Habuze abatorwa se? Uwagutora se yabagutora ngo uzamare iki? Ariko ntimugacagagurane, nibikira iki ni igitangaza rwose. Ibyo byose mubiterwa n'iki? Yewe, reka nigendere dambabisi, ngo iyo usanze abavandimwe bavumbitse akarenge uvumburamo akawe shwi. Oya ye, reka ahubwo mba ari jya ugenda. Genda nyine. Reka mbabisema mwikomereze ibiganiro mwarimu. Cyakora mumbabarire, ntabwo nari nzi ko hano habaye mu nzu y'inama. Niko se mukanda, uyagaruka ye ukoze igihe kandi ariwe nashakaga. Mureka agende ye. Mbabarira ye. Niko mukanda, aho kuntereraho ibitugu gutyo rwose wakurikiye musaza wawe. Ndi wowe namara amabaye we maze nkaguruka. Harya we yasize agusezeyeho? Mwese muri kimwe. Yewe, nanjye nimishaka ntuzagomba kunyohereza, nzijyana di. Ahubwo agira ugende se, nabundi waratinze. Aya isikiwe. Ibyo ntibikureba na busa, wirirweho bariya. Tuzakubwira tubonane, nta mwanya mfite ubu ngubu. Ngaho wirirwa da, ndabona warunguriwe. Nzagaruka kureba ku cyumweru, sibyo se? Yego yewe, cyangwa nabwo uzarorere. Reka ishyano rigende ye, twisubirire mu byacu. Niko. Ehehe. Ubuse ntiwabuze igihe azagarukira? Mukandanga se? Oya yewe, ndabara akayitindi kayiranga. Mbese ni Kayiranga wavugaga? Nuko. Sinamenye igihe azagarukira da, ariko mfite aho mbicungira, burya nzakubwira. Nuko. Nibimenya sinzara ntabikugejejeho. Ubwo nibyo rwose. Uzagaruka se ryari ngo uzasange naraguhishiye? Reka ngende gusa, ubwo kugaruka nzabihabwa nuko hari icyo nzaba namenye kuri ibyo tuvuganye. Ye, nawe ngiye kwiga amayeri nzakoresha kugira ngo mbatange bo kabura amagara. Yeguye. Eh, uragiye rero? Ndagiye, reka ngende. Ye. Naho wirirwe. Ye, ngaho wirirwe, ubwo nawe utaha. Eh, nawe ngiye gushaka icyo ndarira. Ye, ngaho nyirampyisi we. Ye, nzakubwira humura. Eh. Ye. Yabona ajya ku cyo nifuza ntarushye. Oh. Ubu nyine nizeye ko icyo nshaka nzakigeraho kitangoye. Aranyirampyisi wenda mwifitiye nta kundi. Hasigaye mukandanga. Kandi nawe ndabona atazangora cyane. Abungurira reka nihute mbimugezeho numva igitekerezo cye. Mukanda! Mukandanga we! Mukanda, ngendera buhoro di! Ngendera buhoro dufatanye urugendo. Yego mani, ese burya wari wankurikiye? None se sinari navuga ko ari wowe nari naje kureba. Ariko se uranshakira amahoro ra? Ni amahoro nyine. Wiriwe ariko. Wiriwe. Sikomereza akaboko wampobera. Aha, ariko nawe. Mpobera. Umuntu twari kumwe aka kanya. Niko. Yewe. Yego mani. Twari kumwe, yego twari kumwe, ariko rero buriya nyine bushya cya nyirampyisi cyambogamiye cyane. Yakubagamiye? Arara. Cyangwa ninjye ariko ye. Cyangwa ninjye wabanyuriye mu biganiro. Ariko mwari mushishikaye ye. Uburyo mutabonye naninjira. Reka dese buriya nari nabuze uko nifata. Ariko uzi kuganira n'umuntu mudahuje ibitekerezo? Se buriya ntabwo wumvaga ibyo twavugaga? Numvaga, ariko numvaga iki se? Numvise muvuga n'akayiranga, ariko ntabwo namenye icyo mwatuvugaga. Nizeye ko utatekereje ko twavuze nabi da. Wenda ni nabi mwatuvugaga. Oya. Gusa urumva nabibwirwa n'iki? Mukandanga we. Reka ibyo twe kubitindaho. Nagira ngo twisubire kuri ya magambo yacu. Sibyo se disi we? Ariko sinakubwiye ko ayo magambo tuzasubiramo neza akayiranga yagarutse. Ariko si ubwoko. Nakubwiye ko njye rwose nta gisubizo nshobora kukubonera kitamuturutseho. Ubwo se naramuka atinze nzabyifatamo nuko numvaga ko numva narambiwe kuba ingaramakirambi. Nawe kandi kugumana na kiriya gicucu ngo ni nyirampyisi ndabona bitakoroheye. Dorere uratukanye akaboko noneho. Oya ntagende uriya mugome mubi. Ntagende rwose. Ariko se ubundi aho kayiranga yaba yarabaye amahoro mu akagira imana. Reka dutegerezeho ukundi kwezi kumwe turebe. Yewe, njye rwose ndumva binteye ubwoba. Oya ntugahangayike jya wihangana. Ntabwo mbizi rwose. Reka tube tuyacumbitse. Tuzaba twivugana ubutaha, ubu ngiye kwitegura urugendo kuko nzindukira i Kigali. Yego. Ubwo uzaba ujyanywe n'amahoro? Ni amahoro da. Hari umubyara wanjye ufite urubanza yansabye kuzamuherekeza. Ubwo ngubwo muzagira urugendo rwiza noneho. Urakoze. Ngaho uramuke. Tuzabona nugarutse noneho. Uramukeho? Ngaho. Cyakora ukomere ntugumye kwiheba. Ngaho. Nawe cyakora ntuzatinde cyane. Reka da nzaba ntinzwe n'iki se? Nindi binakabya. Tuzamara nk'iminsi nk'itatu gusa. Ngaho. Yego. Yego mukanda.